Umucamanza. Amahoro, amahoro, kazi kazi mu nzu. Haleluya! Oh, no. Gato twifatanya n'Imana tuyiramya. Araje abigenze neza, araje abigenze neza, araje abigenze neza, araje abigenze neza, ahindura ibyanze, ahindura ibyanze, oh, ahindura ibyanze guhinduka, ahindura ibyanze guhinduka, araje abigenze neza, araje abigenze neza, haleluya, araje abigenze neza, araje abigenze neza, oh, ahindura ibyanze guhinduka, ahindura ibyanze, oh, ahindura ibyanze guhinduka, ahindura ibyanze, oh, araje abigenze neza, araje abigenze neza, araje abigenze neza, araje abigenze neza, ahindura ibyanze guhinduka, ahindura ibyanze, haleluya, ahindura ibyanze guhinduka, ahindura ibyanze guhinduka, ahindura ibyanze guhinduka, ahindura ibyanze guhinduka, ahindura ibyanze. Neza ku isabato cyangwa bakora nabi, gukiza umuntu cyangwa kumwica? Baramwihorera, arahanganya n'amaso arakaye, ababazwa nuko binangiye imitima. Ngiryo ijambo Umwuka Wera yabateguriye. Diakoni, umwanya, nawe agire icyo ababaza cyangwa se namwe mugire icyo mumubwira. Haleluya! Oh my God! Turabashimiye ko mwongeye gushika hano. Hano ni icyumba Umwuka Wera asubirizamo ibyifuzo. Oh my God! Sabe buri wese aravuga icyifuzo cye cyamuzanye kugira kure Mwami Yesu. Dusabe pasiteri adusengera Imana, buri wese icyifuzo cye Imana isubize. Hera ku muvandimwe wacu hano. Naje mu itorero ryanyu rifatanya Kureba namwe Imana, bakristo. haleluya. Harambwiye ko musengera ibyifuzo bigakizwa. Ndi jyenyine, pasiteri, nkora Imana iki? irabiguha, Imana irabiguha. Pasiteri, ndara amasengesho ndirantakamba mwabuze. Urasubizwa, urasubizwa. Amen. Imana irabisubiza. Amen, pasiteri. Inshuti bavandimwe, naje kwiteranya namwe muri iri torero ryanyu. Bambwiye yuko ariho ibisubizo byose Imana Imana ibisubiza. irasubiza, Imana irasubiza. Naje hano ushaka kugira ngo Imana imbohore, impereza abagore 25. Reka twumve na mugenzi wacu hariya. Murakoze. Nawe naturutse mu majyaruguru. Numvishe ko itorero ryanyu ari irya mbere. Ibyifuzo by'abaje kugana. Imana idukoreramo, Imana Mana idukoreramo. yanjye, icyifuzo cyanjye, Mana. Amen. Nawe urasubizwa, urasubizwa. Imana irasubiza. Urasubizwa. Reka twumve mugenzi wacu nawe hariya. Nanjye banyita Rutayisire guturuka Ikibungo. Bamwe bambwiye ko musenga Amen. bikagaragara, nanjye ngasaba icyifuzo, nanjye ngasaba Imana ngisohoka aha ngaha mu iri teraniro ikagura miliyoni 2, Imana zimpindura ubuzima. Oh, ndazikeneye, ndazikeneye. Zamure ibyifuzo byanyu. Dusengere ibyifuzo, dusengere ibyifuzo byanyu, kandi ndi kubibona yuko muri busubizwe. Reka rero, nk'uko tubizi, mufunge amaso ubundi tuzamure. Haleluya. Imana irabasubiza. Haleluya! Imana yumva abasinziriye, yumva abasinziriye. Uri Imana ikomeye. Uri Imana y'imbaraga. Ufite ububasha Uri Imana bukomeye. ufite imbaraga, uri Imana ishobora. Uravuga bikaba, wategeka bigakomera. Yego Mana, yego Mana. Haleluya! Turakwinginze. Haleluya! Turakwinginze, usubize abantu kabiri umugisha umugabo ukeneye amaguru 8. Saba Imana, icyifuzo umugisha cyanjye uyu ndakigusaba mugabo miliyoni 2 ukwakira ndazisaba Imana. 25. Mana, Mana. Saba uyu mugabo ukeneye imodokari. Mana, ndayikeneye. Yesu we. Ukeneye gutora miliyoni ebyiri Byose Imana Ugize ngo iki? Abone miliyoni Imana ebyiri. izi ko ushoboye byose. Uwiteka rero Imana izi ko uri turamukunze. Imana Kugira ngo ubane nabo. Imana miliyoni Nimara kubana nabo basubize. Uyu nguyu ni we. Nibamara gusubizwa bazasingiza izina ryawe. Ngaho rero nyakubahwa kungoma, turakwiragije, turakwiretse ibisubizo byabo, ubibasubize mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, amen. Turinde kandi twiteho Mana, urukundo rwawe tugaragaremo. Telefone mbone.